reka dutegereze turebe ni kare Munana arambwiye ati yagiye gushaka ngo amarashaka bariyemo zingara ahubwo nayi bayamukuramo nayo barayotsa umuntu yisobanura afite ibibazo umuntu yari kwisobanura byo nabise byabaye ngombwa ko yisobanura umuvandimwe wacu nuko areba ibibazo baragira n'imbaraga ari byo bavanga iyo ubwonko bwavuyemo hasigara iki bazari zingara atatongera gutangaza nahave abatongera gutangaza nibyo umupira no kuryoshya umupira nibi ngibi so muri make rero ni ikimuvandimwe yasobanuraga arakoze ni mugenzi wacu wa Radio Mer tugende turi ku mukino ariko natwe dusuhuza abavandimwe bakorana cyane cyane Rigoga felicitation kwizigira Rigoga turaturi kumwe cyane harundi David mugaraku Koporo Ritadi Ruvuyanga nenumaniyo okay felicitation cyane kabisa iminota 20 iminota 30 myiza ku ikipe ya Arsenal ariko Arsenal ibintu byayo bikina nabonye n'abantu bagenda bagarukaho bati uburyo bwo gukina yego ushobora gutsinda bwawe bukugejeje ku mwanya wa mbere nibyo imikino 22 Arsenal ifitemo amanota 50 nuko bari bwiza ariko nunda ashobora kubwiga rimwe na rimwe akaba yaza akaba yakurusha akaba yakugarika Arsenal irakina umupira wazamuka ugashaka ku mpande Saka agashaka katingini byakwanga agasubiza inyuma imipira igitego cya mbere cya Arsenal uyu musore Kazadi yitsinze n'umupira inkapi yazamu bamuhaye ageze ku ruhande abona nta muntu uri muri surface de réparation inkapi byabaye ngombwa gapfa guterura ballon byaye gupfa kwiterura kurebye ku mafoto tugendane weva mu WhatsApp umupira uburyo yawuteruye nta muntu yari afite wo kuwuhereza byari gupfa guterura tereka mfe gushyira muri surface de réparation kubw'amahirwe make ya Dorgu awutera nabi n'umutwe wa clearinga nabi usanga Saka uhaye Odegaard ashaka kuremera uburyo uyu musore witwa Timber birangira uyu mugabo yitsinze bati kubu buryo bwo gusa nkaho ufashe risk cyangwa gutungurana ushobora gutanga umusaruro kukereza leta bukora kenshi impamvu itabukora kenshi nuko ubukene bwa mbere bwa Arsenal mu mikinire yayo nuko aho bikenewe cyane se kenshi bona plan B Arsenal ikina ibintu bimwe mu gitondo saa 6 n'injoro nimugoroba mu mvura mu zuba mu mazi mu muriro mu ijuru no kwisi yego Arsenal ikina ibintu bimwe Arsenal ntago ari equipe yo kujya gushaka nyine aho no wari ikibazo nyine ninde yo kubindura aha ni umunota 20 hafi n'umunani Arsenal ino minota yarushaga Manchester cyane yarushaga Pep byanashaka ko ariko babonye n'igitego kirenze kimwe ariko uri gukomeza gukina bwa buryo bwawe kandi na MIKEL ARTETA yaje bizi ko ibyo ukina yabifunze incuro imwe uyu musore ageze muri sirifa abona nta muntu hari apfa guterura umupira erega wijya kure uvamo igitego kuki utakongera ukagerageza kuva uyu mwaka watangira sibyo uyu mwaka muri uko kwezi kwa mbere ibitego byinshi Arsenal ifite ni ibitego adversaire yitsinda on goal muri Premier League ni ikipe ubu bayita on goals ubundi ibindi bikaba corner FC ariko urumva ikintu yabishatse kusobanura ukomeza nakunganiraho zigoye kumva mu mikino 11 itambutse Gyökeres yatsinze igitego kimwe muri Premier League nako cya penalty mu mikino 13 itambutse competition zose Bukayo Saka nagaratsinze igitego mu mikino 11 ya Premier League Leandro Trossard atsinze igitego kimwe mu mikino 13 ya Premier League Martinez nta gitego aratsinda mu mikino 25 ya Premier League abayeho ari no muri Chelsea aza no muri Arsenal Madueke nta gitego aratsinda attention izo statistiques nizikwereka iyo ni secteur offensif ikiri pauvre en terme ya open play aho rero wenda buretse ko mu ndeviyemo gatoya mukanjyana mu bindi iri pauvre statistique kuko narigana yabigarutse ati top scorer Arsenal afite igitego 5 muri Premier League n'abakinnyi be batatse n'ibyo bitego cyangwa nuko mukino urakoze cyane ikibazo cya Arsenal kubwanjye kiri systemique kurenza uko kiri elementaire ni ikibazo cyubakoresha umwarimu wabo kurenza uko gishingiye ku bantu cyumuvuno bakina bakoresha urumva kuko
umukinnyi burya hari ibyo yifitemo ashobora gutanga yego ariko hari n'uburyo bitangishwamo ubwo buryo burakomeye cyane niyo mpamvu abatoza bari hari abagahembwa isi n'ijoro kuko birasa nkaho Arsenal iri ku mwanya wa mbere idafite ubusatirizi bwiza ahubwo kuko ubwugarizi bwayo bwari bwiza. Arsenal imikino ibiri itambutse ya Premier League, Liverpool na Nottingham Forest nta shot on target yabonetse. Batera Arsenal batera David Raya nta shot on target yabonetse, ariko Arsenal nayo niyo domination bimwe she yavuze ati kuba ufite umupira ntabwo bisobanuye kuri buze gutsinda. Nayo Arsenal babashije kuyicontaininga inanirwa kubyaza amahirwe yayo umusaruro. Biragaragara kuko hano nabonye zino statistique uburyo Arsenal yakinye mu buryo budasanzwe, yabonye igitego ariko igira indi defo sasa. Uko Arsenal zamuka igashaka abakinnyi bayo ku mpande, iyo byanze isubiza imipira inyuma. Back passes za Arsenal ni nyinshi. Arsenal bimaze kugaragara ko uyipresheje ukaguma hafi yayo ushobora kugira amahirwe yuko yatuma umupira ukaba wayibyazamo igitego. Izo back passing nuko niba bazamutse imbere bari abantu bamaze kubibona kukiziba, niba bazamutse imbere bikanga baraja gutangira impamvu ziba ni biroroshye kubyumva. Yego, iyi kipe ifite domination nk'iyo twabonaga mu minota 30 ya mbere 25, bivuze ngo hagati ya kabirigi uri mu izamu na mbemo duka nta metero 30 ziba zirimo. Turi kumvikana neza? Yego, nta nubwo biri muri 45 metres, c'est juste 30 metres. Abakinnyi 11 presque 10 les joueurs sur le champ bari muri 30 metres z'umukinnyi. Ibyo ni ukuvuga ikire, ni ukuvuga ngo adversaire agomba gushaka uburyo agomba kwinjira muri abo bakinnyi bamaze kugira ama espace make. Tunaelewana? Duka iyo rero umukinnyi abonye ko kwinjiramo bigoye, ariska no gutakaza barojado, ikintu akoza niki umupira awusubiza inyuma kugira ngo ayongera arebe ko adversaire yaza. Ikintu gitera zirabana neza, adversaire yataje akaguma hariya arongera agasubirayo. Arsenal yasubirayo nanone akabona ntago ashobora kwinjira nanone hariya asubirayo. Icyo bishaka kuvuga ni igikiri, sheha bisobanuye neza. Icyo byavuga ni yego, mu mitoreze kuri Mikel Carrick nundi mutoza wese kwisi gutoza kudefanda, gutoza blockba ni ibintu byorohera umukinnyi, ni ibintu byumvikana kuri buri mutoza, ni ibintu byorohera buri mutoza. Ariko Lucas gutoza kumutoza kukomeye kutengeneza nafasi kuri Arsenal. Kuri iki ngiki wenda tuzagira umwanya kugenda tubigarukamo. Uyi mipira isubiza inyuma yari imaze guhabwa agasopo ku mupira Saliba yaramanajinze nabi, antuka basha kwigarura abasha kuteresha nabi uyu musore mbemo, mupira urarenga. Ariko nanone ku rundi ruhande kuri Arsenal abakinnyi yo wabiteguye ubizi, giteguye umusore wa Bournemouth yatsinze ikipe Arsenal ni kado yaramaye magarayishi kuko barakinisha umuzamu wabo cyane basubiza imipira inyuma. Yabimanajinze nabi Zubimendi, umupira ashaka kusubiza inyuma awuhereza Mbemo, ahita yishyura igitego. Mbemo wakoze geste nziza cyane kuko numugoshe umuzamu yaje ashaka kumwima akaguru ke k'ibumoso ngo atatera mu izamu. Mbemo akora igikomeye kuko yawukuye mu kaguru ke k'imoso uzana mu kaguru k'iburyo. Finissage nziza, igitego cye cya 8 muri Premier League, igitego Emirates, igitego Anfield, igitego contre Manchester City. Nabonye abantu bavuga bati Manchester yaba yabonye umuntu ushobora kuriraringaho igitego hari imbere, kuko nubwa mbere Manchester United nyuma y'imyaka ngira ngo igera nko muri 4 cyangwa 5 igize umukinnyi utsinda izo kipe eshatu zikomeye. Nabonye abantu banavuga bati unashatse niba nawe ukibara nk'ikomeye na Tottenham yarayitsinze. Urabyumva cyo bituruka urakiziruka. Nubwa mbere muri saison Manchester United igize umukinnyi utsinda izi kipe ebyiri zikomeye azisanze ku bibuga byayo nyuma ya Robin van Persie ava muri Arsenal ajya muri Manchester United. Bishatse kuvuga iki she? Bisobanura nuko ndaboro kwanza uyu musore ibyo arimo arakora bikoze sizishize muri Premier League gutsinda ibitego 19 ntago ari byo 20 bisa n'uwatsinze 19 s'il te plaît wageje umutego 8 ari Arsenal. Yego, ibitego 8 muri Premier League ari Arsenal na Manchester United. Ninde umutataka wahiruka gutsinda ibitego 20? Ni kera kuri Arsenal si Aubameyang yigeze kuba nanuze top scorer 22.
ntabwo bitego 20 ububatisha cyo si kimwe icya kabiri uyu mugabo ni mature enough urabibona ko ari mukuru yanabitweretse ko na Cameroon ashobora kwiheka niveau offensif iri muri bira bibazo uranyumva neza ikindi gikomeye kuri uyu musore iri intelligent understanding ya game uzimpamvu uvuze ngo understanding ya game uyu mwanya se yawukinaga wigeze awukina F numero 9 nako yigeze awukina imagine ahantu Mikel Arteta musaba ati wowe biraba ngombwa gukora na sprint ya 30 metres mufite ballon ariko wipositiona ahantu heza maje igitego yatsinze igitego Luka yatsinze igitego ariko amaze no gukora sprint yindi ouverture yakore murabyibuka ibyo ni kuvuga ngo c'est très intelligent kumenya ngo ngiye konsigne umutoza nabyumvishe icyo bivuga no kuvuga ngo n'abakinnyi ba Manchester United nabyumvishe batangiye kugira icyizere ko hari umuntu uri hariya nanone ushobora kuba yabafashe rero wabonye uburyo yasobanuye igitego cya City kuri we iyi muvuma ni nziza umuntu uri intelligent ushobora kuba yumva half time igitego 1-1 bibaho mu mukino batariko uri mu rugo mbere na mbere icya kabiri urashaka igikombe cya shampiyona reka turebe ko Arsenal rero igiye gusubiza turi bikine Arsenal igiye gukora byatangiye no gutera impungenge kuri Mikel Arteta n'abahungu be iminota 45 cya mbere cy'umukino Liverpool byarangiye abantu bavuga ati kuba Liverpool igiye kuruhuka hano Emirates ari ubusa ku busa ni Nyagasani wayirinze ariko Deze umiti ishobora kuza kurya ibitego cyo cya kabiri twabonye Liverpool ahubwo nziza Arsenal yabonye inota urebye minota 45 Liverpool iburi nota nubwo bavuga ngo na shot on target ariko bona Arsenal imerewe nabi kurusha Liverpool iminota 45 twa twiteze ko Arsenal igomba gusubiza igomba kugira iki ikora Jado kuri biriya ba Patrick Vieira bavuga kuri ibi ngibi nabandi bafana bavuga Arsenal ko ufite abakinnyi beza bashobora gutera mu izamu atari gucungira kuri Saka atari gucungira kuri Trossard bo ku mpande kuko bari marike n'abakinnyi babiri nta nubwo byoroshye gutera mu izamu ngira ngo ni shot on target imwe Saka yagize yabaye ngushukamo abakinnyi ateye umupira ujya mu izamu kuki mutatanta chance ngo mutere mu izamu uyu musore Dorgumbere yuko tunareba ngo umupira wakoza akaboko cyangwa se wakoza akaboko nicyo kintu ngira ngo yakoze bariraje abantu bari bakora no mafoto barabibona nta mukinnyi ufite muri surface byoroshye guha umupira ariko sekondi hafi nateye mu izamu shajya avuga ati wateye mu izamu ko wenda cyajyamo ku gitego kiboneka ari uko umuntu ateye mu izamu ngira ngo nicyo uyu musore yakoze nicyo umusore yakoze si n'ubwa mbere arabikora cyane uyu nawe ubanza baramwibeshyagaho nka myugariro ariko c'est plus umukinnyi ahubwo utera ikibazo hafi y'urubuga rw'amahina ikipe ya Arsenal umutoza wayo arwaye indwara y'ikintu bita control of the game arashaka kuba umukino awufite mu ntoki ze urumva mbanze nubake ntatakaza umupira ngo usatire ntatakaza umupira ibintu bigaragara ufite ngo utsinde nkwemeje urumva muri Premier League ibi rero byari bitandukanye na Carrick we ni ikize biroroshye turugarira nitumara kugarira turashaka uburyo umupira ugera kuba imbere kubera ko tuzi ko abinyuma ba Arsenal ni parapara icyo ni cyambere cya kabiri mu byukuri iyi season Manchester United have nothing to lose sibyo igikombe cyabo barimo gukinira ubu ni we are coming back iyo niyo cup barimo gukinira barabizi ko bagiye gukina ku muntu ufite pressure yo kwiyangaje ngo mu bikombe bine ariko baramuzi ko kumutera igitutu pressing urumva ari ikipe Arsenal ni ekipe ikintu ubona bari scared bafite ubwoba utazi ahantu bwavuye ubwo ari bwo bwose ubwoba bwo gutsindwa urumva burimo kumira inyota yo gutsinda ikirere Manchester United yari ikize icyo dukora se ni iki oya twe turabasangayo tubarebe mu maso mu kubareba mu maso bahita baba parapara iri Sophie buriya Jarike birahagije ariko nibuka ko kwa gatandatu twanabigarukagaho birahagije gushyira pressure ku muntu witwa Zubimendi na Declan Rice Arsenal rayitsinda inshuro ebyiri urebana na ba myugariro centrale ba Arsenal nubwo bitwa ngo ni ibihanganye witwa Saliba na Magalhaes urabatsinda uko banga umuntu bageraho cyane ariko ibitego buriya United yatsinze bibiri wabibashyiraho igitego cya
ntabwo nabibashyiraho igitego cya bitatu igitego cya Mbwemo igitego cya Dore igitego cya Kuri n'ibitego bya Mediane nirengana n'ibya Mediane biriya bitego njye ntabwo nabibashyiraho urumva biriya bitego ni bya Mediane nta nubwo nemeza niyo defense nziza en Angleterre même en Europe ariko hari ibintu umukinnyi wese w'umuhanga w'umudefenseri adakunda yego uko waba umeze kose hari umudefenseri uburi igihangange adakunda icyambere ntabwo akunda umwataka ufata amarisike cyane amwegera umutinyuka umugeraho ntabwo babikunda bari ganje ntabwo babikunda ibyo rero ni ukuvuga ngo kumugeraho atangazwa uyu muntu angeze hati ubundi ko bingora kungeraho icya kabiri kuba imprevisible gutungurana n'ibiriya bya Dorugu biriya kuba imprevisible ubundi sinekeza ko controle regarde iri shusho waduhaye hari yego defense yose Arsenal irahari ça fait combien toute la défense est là baratekereza ko bamufunze ntago afite ashyira ball bakoze akazi kabo yego jise mwakoze akazi kabo ariko umukinnyi yabaye imprevisible ntago bikontorora wowe mu defense ni wawe uri umuhanga ntago bikontorora yego mba urugero iteka iyo umukinnyi agiye kuri Virgil van Dijk bigenda bite uzasanga n'abakinnyi benshi b'abahanga rukayika ngwiza ukuri baba defenseri bakomeye babayeho nta nubwo bakunda n'umwataka ubakoraho ubagonga abana frustré ndabizi kuri bariyo Ferdinand kera isibe kumugeraho ibyo rero nibyo itandukaniro ngira ngo kuri iki gitego tutagiye mu bintu byinshi yewe ndahari nago turi buze kugera wa mugani mu gice cya Arsenal kenshi ariko se pourquoi pas natungurana nka tata chance burya n'umukinga bayizera ari n'umukinga uvuga ati mfite tire nziza reba risque zihari Manchester United imbere yuko iruhande rwa Dorugu abakinyi bangahe begereye Dorugu erega handi kintu Dorugu yakoze gitandukanye 4 5 6 joueurs regarde 6 joueurs kuri Mikel Arteta ni prise de risque turabizi kwa adversaire sina risque ya hatari no kuri Dorugu aho kugira ngo ballon isubize inyuma pourquoi pas natera ndavuga pana Dorugu yakoze ikintu kitwa imprevisible kuri Mikel Arteta iriya approche ni prise de risque ku bakinyi batatse Arsenal niyo ngoma kwiyataka ni prise de risque igitego cyiza cyane rero cya Dorugu ntago giha amahirwe rwose David Raya ko hari icyo yakora kuko ni tiri uha credit ku mutireri kuko umupira yawuteye uragenda usa nk'ukoze ipoto widunda ugana mu rushundura ya munkanka umusifuzi ati yarabayita munkanka yahoze ari boss wa PG Mall yitwa kanze kureba izina rye ati Dorugu umupira yawukoze byashobokaga ko wagakwiye kuba bahamagaye VAR uyu musaza nicyo yavuze ati VAR yagakwiye kuba hari umupira yawukuyeho ariko sinzi hari aho ureba ukavuga umukinnyi yakina adafite akaboko byaza kugenda gute we yavuze ati Patrick Dorugu igitego cye cyagakwiye kuba cyavuye ku mupira wakoze akaboko mbere yuko atera mu izamu ariko umusifuzi ntago VAR igeze imuhamagara barebye aravuga ati oya umukino urakomeza Arsenal Mikel Arteta yesaba oblige gukora changement enye iyo umutoza akoze changement nka ziri ubundi mbere na mbere bisobanuye iki ariko hari ikintu na mbere yo kuva hano twihute mu nyemerere twagira hari ikintu ahangaha udashobora gutindaho nibyo defense ni nziza Arsenal ni nziza cyane ntago ushobora kusobanura uburyo umuntu ukina kuri wing yego yisanze ageze muri iriya position yego ashobora gupreparatir nziza yabikoze arashuse hariya prepare urumva ntabwo ashutira ati ntabwo prepare yageze hariya umupira urana kuntu umupira waje umusanga wa Bruno duhera yahageze nta ireri ibayeho uburyo umupira waje umusanga wamugezeho rega football nako ushobora gukina na ma grande equipe je mona cyabagaho igitego cya Dorugu ni igitego Sadio Mane yatsinze Misiri ni control instantane ntago ya prepare rwose nabyo guprepara hano nanjye jado reka ngwiza ukuri muri zone dotire ariko muri zone dotire c'est comme ça donc nuvuga ngo ngende umukinyi ngomba kugutungura niyo mpamvu tuma credit pourquoi pas naturiye babyita vitesse d'exécution instinct y'umuntu Arsenal isikora changement enye mw'abantu mwe umutozo ubanza barimo kuvuga ati ibyo nakoze ibyo napanze ntago biri gukunda hari na message buryo yawe mu adversaire wawe ni nka panic ni nko kuvuga ngo absolutely simbisi byari ngombwa iminota 50 ufite iminota 40 niba wizeye ibyawe ntago waguma mu mukino wawe kuko byaje kurangira bavuga bata Arsenal
kugumana umupira no kuwukontorora gutakaza Zubimendi byayinaniye. none se yatakaza imipira myinshi byashoboka gashe ko hagati y'umunota wa 50 n'umunota wa 70 Manchester ari kubona imikino. icyo kibazo kizobajije ukuyemo David Raya les jeux sur le champ ibangaye 10 yishizemo abane ukuyemo asigayemo bangaye 40%. urumva ari bike Ni binini, ni byinshi. bo 40% apare Ben White abandi batatu tusizemo imbere ubwo abimbere wereye kuri box to box Declan Rice ukagera kuri rutayizamu ubwo abimbere bashobora kuba bakora 40% wowe no ruhinduye 30 hafi 80% yabimbere muri make rapproche ya match umuvuno wo gutsinda umuvuno wo gukina urabihinduye kuri 57 minutes nicyo bisobanura ku minota 57 urabihinduye 30 yose irenga icya kabiri iyo bihinduye gutyo abakinyi ukizemo kugira ngo baze kumva ibyo uhinduye muri moto mu buryo bumeze kuriya muri match ya 2-1 ugira ngo abakinyi uraborohera c'est pas facile ntago ngemera izo rapprochement naje kwisanga Saka yamushyize ibumoso yiruka gukina ibumoso Saka arya aho ngaho urariska kugwa mu kintu bita tatonoma urakoze nugupfa kugerageza nukujugunya ikindi nukurasa urufaya ariko nta muntu ikindi reka none turebe n'izo remplacement ubwazo